Gade, banguka ze hano tuvuganeho gatoya. Mbanguke se. Tube tunaruhukamo. Reba inka zirimo zirarisha. Inka se. Ndabona ntari ni ugucunganwe nuko zitona, kandi urabona muri rino shyamba nta hantu Ariko zajya. urabona ukuntu ahantu hari ubwatsi bw'itete. Reba noneho mo hariya hakurya ya kariya gatoya. Aha hantu niba ari uko tumaze igihe tutahazanye. Noneho hariya ngufitiye bitove ni irisha cyane. Reba ukuntu yahaza sha, ndagutanga ngo cyubu kuko bavuga. Urazi inka yawe wahisemo kuyita Bitoveni. Iyanjye ngiriya gitare gitobeje umukondo mu ihigiro sha. Bitoveni. Gitare wayibonye? Iriya nka izi noneho amatikamo. Ukabona mushiki wanjye se Kurusha ameze gitare kuriya. yanjye. Mushiki wanjye nujya ubona yakeye uwo munsi. Ikamwa ngahe? Nuko yahise anywa. Ikamwa ngahe? Ikamwa ijerekani ye y'amata. Umva nkubwire, Vedasi, iriya gitare yanjye, umva, si wavuze ngo iyawe ikamwa ijerekani? Ijerekani. Iyanjye do nayo atatu. Atatu. Iregira. Akubwira nka yawe irisha. Yawe ni umugata yishwe n'inzara. Bitoveni amata nk'iyo mu rugo. Umva ahubwo ikintu utazi. Wari waza mu rugo ukabura ikivugo, ni uko utajya unsura, nicyo kivugo. Reka mva se nkubwire. Ni ukuza Uriya uje kwirebera. Uriya gitare yanjye, sibyo, ifite veterineri uyitaho, akaza akareba ikibazo ifite, nyigaburira neza. Veterineri yawe irarwara, iyacu Yemwe. nta nubwo ijya irwara. Na wa munyu inka zirigata nawo ndawufite. Inka Twese yanjye si ibayeho uhari neza. Uba natwe urahari. Se ko inka zanyu zigaragara? Ariko iyanyu se kuki bayisura buri gihe ibirwara? Ibirwaye, oya, ni ukugira ngo Ariko barebe ko idashobora kugira ikibazo. Uretse kubyinkaho gato, nagize gutya ndareba, nditegereza igihe wari uri mu rugo. Hari ukuntu nabonye ureba mushiki wanjye, mbona amaso ataraye. Mushiki wawe se? Sha, ibyo bintu bigomba gusubirwamo. Erega ndamukunda uriya mukobwa, ariko ubona Uramukunda? ubona ari amaso ye ukuntu ameze nk'akanyana kari mu ruhongore. Iriya nka se uzayiba? Uriya nyana se? Eh. Nawe se urabizi, mfite inka 10 zose. 10? Ya nyambo yanjye y'amahembe ateze neza gutya. Urabyizeye ko Imwe uzayiba? y'umubyimba munini. Uzayiba? Ya yindi. Kuzira nkwimaye nzahita mva mu Uriya cyaro mukobwa nzahita njya kuba Uriya mu mukobwa nta nubwo mujyi. namukunda. Nzajya kuba mu mujyi. Uriya mukobwa sinamukwinka izi ebyiri. Ebyiri. Akwiye inka ebyiri. Ngasiga imwe mu rugo, indi nkayitwara. Cyane. Umva rero Vedaste, nkubwire. Sibyo? We mushiki wawe ntugire ikibazo, njye inka ebyiri zo kumukwa ndazifite, kandi urabizi turi inshuti kuva kera. Inka ebyiri? Ebyiri. Uzazima? Ikindi kandi nta kintu wamburanye. Ubwo se reka mbanze nkubwire, ariko waje kuza nimugoroba tugasangira agacupa sha. Nimugoroba? Eh. Iwanyu hari urwagwa? Inzoga yose ushaka ngiye ndayikwemereye. Ikindi kandi urabizi ko mfite amasambu. Sha, ntuzerwe ugura ikibanza, nzagusaturiraho aho Iwanyu kubaka. mwenga urwagwa kurusha urwo mu rugo? Urwagwa. Twe buriya Inkangaza, gira uti inkangaza. Inkangaza. Rwa rundi unywaho ukumva ukuboko kuri kubyimba. Mushira wari wawe nk'uwo kiva mu rwina. Buriya ariko nkunda urwagwa ruhoze. Ruhoze se nirwo rwiza kurusha umukino? Ariko ngira uburyo ndunywamo. Ngira iminsi yo kunywa amata, kandi nywa akarindwi, nkagira n'umunsi wo kunywa iki, inzoga. Ngenda mbishyira mu byiciro, kuko urumva niba wanyweye Gusa ku munsi urwagwa, wa karindwi ntabwo wanyweye urwagwa ngo ujye kuvanga. Reba itoto mfite. Njye ninywera amata kenshi, sinjya niyiyahuza ibintu by'urwagwa iyo Ariko nyweye rero, n'urwagwa, keretse nk'inshi ziriya mu kabari nka zawe, nkajya ziriya gusogongera. nka zawe, iriya nka yawe Iriya nka yawe. y'igikomomo ugira uyiteho. Itove ni ngomba kuyitaho. Rwose yatangiye kuzana ibingibi yashizemo. Itove ni ngomba kuyitaho, kuko wambwiye ngo hari umuveterineri ngo ufite uyitaho. Mana yanjye, none undi ibi n'umukobwa nasize mbwiye ngo yenga iki gitoki. Vesti, Vesti, mana yanjye, noneho nta n'uri muri uru rugo. Vesti. Usi n'umukobwa nkuriya mukecuru azi ko ngafite umukobwa sha, ararumbije gatera. Njya niyumvigishwa ngo aramukunda sha, ararumbije. Aramubwira mu benge, ntabwo ngiye bino nabyihanganira. Igitoki basi se wenda ubu ngubu yahishe. Mana yanjye, noneho nimba yasize inkono ku ziko yagiye, abigenza nte? Meze bite? Ariko mwana, iyo ubona ducyura inka, inkoni yanjye ukayitwara. Inkoni, inkoni. Inkoni. Nayijyanye se? Nese wayitwaye? Nagize ngo ni karori wari Ariko wari nanjye wayisize mba wagira ngo nzijyanye. ubwonko bari babudashye, ngeze mu rugo mbona Manu, uzi ntabonetse. buriya kuragira umuntu arashoboye, sibuka ko nari nagiye nabi. Nuko inka zanjye n'ubundi ziba zisa nk'iziyobora. Ubu se iyo zihagira iyo ijya kubona nari kuyigaruza. Ziragera mu rugo. Mana, ngize ikibazo rero. Reba wari wa mukobwa tujya kuragira nasize mubwiye yuko agomba kwenga kino gitoki. None ndebera nsanze naho hari inkono yashyize ku ziko, imiriro yazimye, sinzi nimba byanahiye. Ampaye. Ndebe. Njye? Reka nkusaba akantu. Mbabarira, inkoni izamba izamba, umfashe twenge kino gitoki, kuko dore cyahiye cyane. Papa se. Cyanditse. Vedaste. Ni ukuri. Vedaste, ko hari igihe njya nkusanga ku kabari uri kunywa icupa ukanga kunsomya. Man, mbabarira. Ndabona umwanya wo kugufasha. Umva, mbabarira pe, ihangane rwose, mfasha tukagire vuba, kuko mukecuru aramutse aje agasanga ahubwo turi gutinda. Aha ngiye kugufasha, ariko nawe nuhogorora uramenye, uramenye. Sibuka ko iyo gahiye najya nigira. Vedaste, nuhogorora Nzakwibuka, man. nuhogorora ukanga kuma agacu. Nzakwibuka pe. Sawa, nari. Cyane, mbabarira umfashe, ahubwo ndabona igitoki asa nkaho yari yagisizemo. Ibitoki yabitono yabisigamo arangiza. Yagisizemo. Arigenda. Ahubwo sinzi Yabaye. impamvu atabikuri. Oya, katugira ubwo dushyira hano Atabikoze dupfukamaho. kare. Ndabona izi nshinge ko ari nyinshi. Za zindi se navuye kuzana? Wahiye nyinshi nawe, wagira ngo wahiye n'izo None gutaha. se wibuka ko natazi ibindi bitoki tugomba gukora ejo bundi? Okay. Mfasha tugire vuba pe. Katubikande. Tugikande. Harya ubu ngubu. Nyine urebye, umukecuru aramutse aje agasanga ahangaha nta kintu na kimwe cyari cyahari. Ariko byari byanahiye cyane. Byari byahiye. Birasaba ko dushyiramo imbaraga kugira ngo bitaza gutemba. Vuba vuba ma. Ariko ubu icupa ry'urwagwa rigeze kuri angahe? Icupa ry'urwagwa se hasi 700. 700. Ni magana Kari arindwi menshi. ubona ku muhanda biba Ese bimeze. hino aha kari mu cyaro, urwagwa rukaba ruhetse? Ese wabigira ute ko ari ugupfa kureba ko iminsi yawe Ariko wowe bidateye rero ntabwo. Wavanamo amacupa abiri icyo cyane ukabura. Niba ari ukurangara, niba ari ukutita ku bantu, niyo ubona uhogorora ntutumire inshuti yawe nkanjye, uba wumva uzafashwa. Kenshi urabizi, duhugira mu kuragira, tukaganira, inkuru bikarangira. Ubu ngubu uzajya umbeshya. Nawe si ubwa mbere, si nk'aho ari ubwa mbere ugezemo hano. Aha. Waza gukampamagarira ku irembo, nkahita nahura inka twita tugera gusa. Urumva. Aha, yewe. Urumva biri bukire. Nta mushiki wawe se, amakuru ye ko tudaheruka? Sha, mushiki wanjye njye ntukanamumbwire. Sha, Vestina, mana yanjye, ubu ngubu umukecuru aba azi ko ngafite Ariko umuntu. n'umwana mwiza, ndamukunda, ndamukunda. Mwabitangiye se? Ngo nguki? Yego rata, umwari aratashye. Ibi byose byahi. Sinkubwiye se ko Iki gitoki si ubu wakeye? Sinjya kubwiye ngo ujye gutashya inkwi zitagize. Ese ko utashoboje chéri wawe ariko? Sha, enga umutobe munywe, icyaka ndumva ari cyose. Uramobera ryari nimara kwenga? Numara kwenga. Rero impamvu nshaka kugira ngo mbagire inama ni uko bakunda ejo bundi narakuwe. Impamvu basize hamwe ngo baganirize byarambabaje. Rero nari mvuye kwa Mukampogazi, ndaza ntabwo nakuvugishije, ubonye umuhungu ugukirigita. Uraba atari Ubonye umuhungu agukirigita. Cyakora Wowe mama, narakubonye agukirigita. mama watujye. Nongera kubona uyu nguyu nawe ashyize hasi igipira, Mama, ikibindi. watugiriye inama Aganira. nziza, ariko tugiye kwisubiraho. Mugiye kwisubiraho. Ubu rero reka nshaka akantu mbahembe. Wakosaga yisubireho. Reka nshaka akantu mbahembe rero, dutangire ukwezi kwiza, dutangire umwaka mwiza tugendana. Nzaca mu mperekeze. Yego, mama. Nzaca mu mperekeze, muzanshyingure neza. Yego. Nta mivumo ihari. Kandi tugomba kukubera urugero rwiza. Rwose muzajye mubona sinababwiye neza se ari unkurikiza ruswa se ntabwo yabaganirizaga akabibabwira. Mama, mutuma ako kantu twinywere. Ngaho rero, N'ubundi icyaka cyari Mwese ngaho kinyinshi. genda nzanire wa mukuzi uri hariya. Aragerayo se ko ari umunebwe? Ihute Wabona nuzane agiye twinywere. akagarukira mu nzu. Wazanye? Kandi uraza kumbona wowe. Kandi ntusomeho. Ubu wagiye wihuta, genda gahoro ujye kunyota yishyura abantu. Musogongere mwana. Wumvisha karyoshye se? Karengetse. Kararyoshye. Erega nashyizemo narakangaje kugira ngo Njyewe nta kimbihira, apfa kuba ari inzoga gusa, ari urwagwa, byose ndinywera. Kugenda gusoma. Oya, barakuze. Ariko rufite imbetezi uru rwagwa. Rurabeteye cyane, harimo agatende hasi. N'ubundi ugira inda mbi, turabizi. Aho Ah. uzi cyangwa agira. Ni amazi. Hari icyo asubiza inyuma. Mwivugire ibyo mushaka. Nywa natwe uduhe. Ariko arukora Ntabwo atuza ngo arukunda azajya aruhinga nawe nazo yateye insina hariya Ibintu by'amasaka ntazongera kubibona. Iriya nsina yateye warayibonye ukuntu izamutse vuba? Mva ve. Wabonye insina yateye hariya hepfo ku izamu. Gatera yagize Waduhaye. vuba Waduhaye. n'abandi bakiwe. Aha, yewe. Arega baba Christine aranywa. abahungu ntabwo tunywa nk'abakobwa, reka munywe gakeya agasigaye. Aya munywe neza, harimo rutabahenentura rukabica. Ko kengetse. Aka kagwa kararyoha. Yakenze njye na mama. Kera habayeho urwagwa nk'uru karunywa, za nzoka zigacurama. Zigacurama. Nicyo mpamvu ndubahaye kugira ngo bya bintu biruruma mu nda mujya mubyumva. Turenge. Sinabibahaye. Ah, iyo nakanyweye mba numva ndi umusore. Ewana. Turanumuha. Murakoze cyane.